Umugoroba mwiza kuri mwe mwese mudukurikiye. Tubahe ikaze ku makuru y'iteganyagihe mutegurirwa n'Ikigo cy'u Rwanda gishinzwe ubumenyi bw'ikirere, Meteo Rwanda. Iyo ugiye kubagezaho ndi Mukazarukundo Clarisse. Tugutangira turebera ibyaranze ikirere cy'uyu munsi, turebe iteganyagihe ry'umunsi w'ejo, ndetse turebe no mu minsi 5 iri imbere. Duhereye ku munsi w'ejo uko ikirere giteganyijwe. Uyu munsi rero mu bice byinshi by'igihugu habonetse ibihe by'umucyo kuva mu masaha ya mu gitondo kugera amasaha yo ku gicamunsi, uretse ko mu masaha ya mu gitondo hari ibicu byinshi mu turere twose tw'igihugu. Ku munsi w'ejo hakaba hateganyijwe umuyaga uringaniye, ndetse uyu muyaga ukazaba ufite umuvuduko uri hagati ya metero 4 ndetse na metero 6 ku isegonda. Naho mu Ntara y'Amajyepfo, mu masaha ya mu gitondo ku munsi w'ejo hateganyijwe ibihe by'umucyo, kimwe no mu bice byo mu burengerazuba hateganyijwe ibicu bitazatanga imvura, ndetse n'igipimo cy'ubushyuhe kiri hagati ya dogere Celsius 11 ndetse na dogere Celsius 17, aho akarere ka Nyabihu ariko kazagira igipimo cy'ubushyuhe cyo hasi cya dogere Celsius 11 ugereranije n'ahandi mu gihugu. Mu Ntara y'Amajyaruguru naho mu masaha mu gitondo nta mvura ihateganyijwe, ariko ibipimo by'ubushyuhe byo bikaba biri hagati ya dogere Celsius 14 ndetse na dogere Celsius 15. Mu bice byo mu burasirazuba ho hateganyijwe ibihe by'imvura mu turere twaho twose. Mu bice byo mu burasirazuba byose hateganyijwemo imvura. Ibipimo by'ubushyuhe biri hagati ya dogere Celsius 16 ndetse na dogere Celsius 17 muri iyo ntara. Mu Mujyi wa Kigali naho hakaba hateganyijwe ibihe by'imvura, ndetse n'igipimo cy'ubushyuhe kizagera kuri dogere Celsius 17. Naho mu masaha rero yo ku gicamunsi, mu Ntara y'Amajyepfo hakaba hateganyijweyo imvura, ndetse iyi mvura ikazumvikanamo inkuba. Mu bice byo mu burengerazuba naho hateganyijwe imvura yumvikanamo inkuba, ndetse n'igipimo cy'ubushyuhe cyo hejuru kizagera kuri dogere Celsius 26. Mu Ntara y'Amajyaruguru naho hateganyijwe imvura yumvikanamo inkuba, igipimo cy'ubushyuhe cyo hejuru kikazagera kuri dogere Celsius 25. Mu bice byo mu burasirazuba hateganyijwe imvura mu masaha yo ku gicamunsi, ndetse izumvikanamo inkuba, ndetse akarere ka Nyagatare kakagira igipimo cy'ubushyuhe cyo hejuru ugereranije n'ahandi cya dogere Celsius 27. Mu Mujyi wa Kigali hateganyijwemo imvura zumvikanamo inkuba, ndetse n'igipimo cy'ubushyuhe kizagera kuri dogere Celsius 25. Reka twkomeze rero turebera hamwe mu minsi 5 iri imbere, duhereye ku munsi w'ejo ku itariki 5 kugera ku itariki 9 Mata. Muri iyi minsi rero uko ari 5, mu kirere cy'u Rwanda dukomeje guteganya ibihe by'imvura. Byumvikane ko hateganyijwe imvura mu turere twose tw'igihugu kuva ku itariki 5 kugera ku itariki 9 z'uku kwezi. Reka twkomeze turebera hamwe igihe izuba rizarasira ndetse n'igihe izuba rizarengera. Biteganyijwe ko izuba rizarasa mu gitondo mu masaha 11:56, rirenge 11:09 za nimugoroba. Mwakoze kudukurikira, tubifurije kugira ijoro ryiza.